Yaman, yaman, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze nanone kuri uyu murongo, kuri uyu muyoboro wacu wa channel bita Byago Twika TV. Mwe mwakoze subscribe muri abagaciro, ndetse namwe mutarayikora ndabashishikariza kugira ngo mukande subscribe cyangwa se sabone mu Gifaransa, kugira ngo ibiganiro byacu bije bitu tujye tubikora bibagereho gatanu kuri gatanu, bibagereho kandi bigishushe. Nk'ibisanzwe ni Arisene Eric, turabasuhuje hano turi mu mujyi wa Kigali. Nabasezeranyije ko nzajya mbagezaho ibiganiro bitandukanye muri siporo, muri politiki, amakuru yo hanze, mu byamamare, ndetse no muri showbiz. Niyo mpamvu aka kanya mbazaniye inkuru iri gutrendinga, aho bamwe mujya muvuga ko Nyambo ndetse na Titi Brown bakundana, ko ari girlfriend na boyfriend. Ariko inkuru dukesha cano bita Titi Brown dancer we nyiri bwite yakoze ikiganiro gisa nkaho ari surprise cyangwa script, aho yahamagaye Nyambo atabizi ndetse anahisha kamera, amupropose amusaba ko bakundana akamubera umugore. Aho ikiganiro cyamaze iminota hafi 48, aho byagaragaraga ko neza neza na Nyambo ubwe atarabizi, ariko yamupropose atera amavi aramusaba, ariko Nyambo aranga aratsemba amubwira ko atamubera girlfriend kandi ari best, amubwira ko best adashobora kubamo boyfriend. Bigira naho Titi Brown atera n'ivi ariko biranga, dore ko byanagaragaje ko Nyambo yanababaye kuko yamutunguye avuga n'ibyo atakagombye kuvuga, nubwo bamwe bavuga ko bari babipanze. Nkuko mubizi kuri iyi si buri wese afite uburyo abonamo ibintu, ushobora kubona ibintu tukabirebera icyarimwe, ariko ibyo wabona ntihabe ari byo njyewe mbona. Njyewe nkurikije video narebye, nabonye ko biriya bintu batari babipanze. Nawe niba wifuza kubireba live, waje kuri Titi Brown dancer hanyuma ukiribira ikiganiro gatanu kuri gatanu. Muziko hari n'igihe bigeze gusohokana Nyamirambo mu mafarashi, ariko abantu bakomeza bavuga ko babana nk'umugore n'umugabo, ariko Titi Brown niyo mpamvu yashatse kubigaragariza abakunzi be kugira ngo abereke ko nubwo bajya bamugira inama ko bidashoboka. Okay, ndabasuhuje mbere yuko iyi nkuru irangira, ndagusaba gukanda subscribe, gukanda share, comment, ndetse niba nawe ubona ko Titi Brown na Nyambo babana, wandike urugo ruhire. Urugo ruhire ndagusabye ngo ubinyandikire muri comment, kuko comment nizo zituma tumenya ibyo twakora, ndetse na nyiri bwite ashobora kuza akabisoma hanyuma akajya n'ico yakora. Cawu cawu, ndabashimiye.